Dukunda kubona hirya no hino ibintu bijya bigaragara yuko abagabo aribo bakunda gukinisha imitima y'abagore n'abakobwa, ariko hari n'abagore n'abakobwa rwose bagakushwa nabo bazi gukinisha imitima y'abagabo. Abasha kubana n'umugabo cyangwa se kuba ari kumwe n'umugabo, umusore mu rukundo, kugira ngo amuronkeho ibintu bitangaje cyangwa se bitandukanye. Rero nshuti bakundwa, bagabo, basore, ni ukwitonda. Ikintu cya mbere uzajya umubonaho, uzasanga n'umugore cyangwa se n'umukobwa ugushotora, agukorakora rwose mu ntoki, ahantu hose hashoboka, mbese agushotora kugira ngo mujye mu mabanga y'urugo. Nyamara umutima we ntabwo uba uyarimo. Arabizi neza yuko ariyo turufu agomba gukoresha, arabizi ko ariyo ntwaro abasha gukoresha kugira ngo noneho abashe kugusaba ibyo yifuza byose ubimuhe. Rero uramenya utagwa muri uyu mutego umeze nka rwagakoco. Umukobwa, umugore uzajya ubona gushotora, ubundi mu buzima busanzwe ntabwo biba byoroshye yuko umugore cyangwa umukobwa yashotora umugabo mu bijyanye n'amabanga y'urugo. Ariko nubona umugore cyangwa umukobwa arimo kugushotora, hita umenya ko amatara arimo gucana danger, hari ikintu agushakaho. Ndetse rwose nawe ubwawe umutima urakubita, ukabasha kugira ukuntu wiyumva, ukumva neza ko ari ibintu arimo kugukinga, ariko ntabwo wamenya ngo ni ibiki. Iyo umutima we utakuriho urabyumva, ukanamushidikanyaho. Rero reka gutakaza amafaranga yawe, reka kumutakazaho umwanya, kubera yuko niba umugore cyangwa umukobwa agukeneye nk'amafaranga, agukeneyeho ibintu runaka, azakuryamisha rwose. Noneho numara kuryamana nawe agusabe ibyo agusaba, noneho nawe wumve rwose ufite ikintu cy'ikidodo cyo kuba utabimwima, ubimuhe. Kandi rwose nubwo umutima ukubwira neza yuko uwo mugore cyangwa umukobwa umutima we utakuriho. Rero bagabo, mugire ubwenge, uzatinye umugore cyangwa umukobwa ugushotora. Uzasanga ni wa mukobwa akunda kuguha amacompliments, akakubwira utuntu twiza twinshi turyoshye, uko akureba, uko agufata n'ibiki byose, kugira ngo azamure amarangamutima yawe ugire ngo abirimo. Rero azaba akubeshya. Ibi byose azamura amarangamutima yawe arimo yototera kugira gute? Kugutwara cyangwa se ngo umutware mu buriri. Biba bimeze rero nk'iki, nk'imbeba barimo kototera umuhini w'isuka. Rero kwirinda biruta kwivuza, muramenye. Ikindi kintu cya kabiri uzabona, uzasanga muri ibyo bintu byose ukuntu arimo kukwikoraho, ntabwo azajya atinya no kuzana ikiganiro cy'abandi bagabo n'abasore bari mu buzima bwe, akubwira uburyo ki bamukundamo, akubwira rwose uburyo ki bashaka kumutwara, mbese ibintu byinshi abikubwira bagira ngo ufuhe. Noneho numara gufuha uzakora ibintu byinshi, uzamuha ibintu byinshi kugira ngo umutima we ukugumeho wowe wenyine.